mukomere cyane muraho amakuru yanyu turabakunda cyane rero ni karibu kuri channel ya Nicole na Nikita nkuko bisanzwe iteka mukuri Imana ibishimire Imana ibaho umugisha mu byo mukora mu kazi mukora ka buri munsi mu byo mukora bya buri munsi Imana ibishimire njye mama wa Nicole rero ndagira ngo mbasuhuze rwose mbabwire ko mbakunda ndetse no kuri ibitekerezo byacu byanyu biratwubaka njyewe n'abakobwa banjye tubafite ntacyo twaba tudafite rero muri kubona yuko abana banjye uyu munsi nabasohokanye tubasohokanye hehe rero nabasohokanye ku mugezi uri hafi yo mu rugo utemba nabwo kwishima burya bisaba ibirenze cyangwa ibihenze twasohokanye rero narimaze imiti ndi mu kazi nari kubonana nabo neza bo bingoye nanjye kubonana nabo ariko navuze intinde kavuye babategure dutambikane tugende tujye ngaho ku mazi tuganire buryo iyo uri umubyeyi ugafata akanya ukakamarana n'abana bawe ndetse bibaha kuraje mu buzima bibongereramo intege rero ntabwo nkibitindaho kuko afite ubumuga bw'uruhu ni ibintu mwabonye ndetse mwabonye ko ari abana basanzwe n'abana ubona ko bakora akazi ariko kose ibibazo bafite n'imbogamizi bivuyeho icyo nzi cyo ibintu bigenda neza cyane rero tuba dufite byose nabasohokanye nabaganirije umva Nicole na Nikita n'abana nkunda n'abana b'igiciro kuri njyewe mburira igiciro burya ikintu kigira igiciro ariko iyo buri ikintu gifite igiciro ariko ukakiburira igiciro nuko ari ikintu kiba gihenze cyane utapfa kubonera igiciro nanjye rero kubona babaye umubyeyi ni ukuri bijya binezeza cyane bijya bituma nshaka gukora mu nganzo narababwiye ngo nzi kuvuga umuvugo kera najyaga nyivuga nsa nk'umaze kubyibagirwa kubera ko nagiye mu bintu by'igitayeri cyane nsigaye nirwa ku mashini amaso ari mu rushinge rw'imashini ariko guhera mu gitondo kugera ku mugoroba ariko buriya nakongera nkakora mu nganzo barobesheho mwumve hari akavugo gatoya navuga wenda kaba ari nk'akabakobwa banjye ko kubashima kavuga ngo nubwo isura yasaritse abo bose muri amasaro matoya amaraso yanjye nubwo isari yasumba iseseme ntibyasubiza inyuma isano dufitanye kuko mbasengasiranye ubwuzu bana banjye muri aba mbere ku isanzure ibisiza n'imisozi bizasobanukirwa igisobanuro n'insanganyamatsiko z'icyo nashakaga gusesengura kandi iyo natangiye guteguza ndetse no gutengurwa mumbera amatabaza mbakunda n'ambereka mumbera imbaraga ndetse muntera imbaraga zabasha gufata amazi y'inyanja mu biganza ni ibintu rero bitangaje cyane ni ibintu utabasha kumva ndetse wabyumvisha amatwi yawe ariko ubwonko ntibwabikurura kumva ko umuntu ashobora gufata amazi y'inyanja mu biganza ni umutoma kera umuhungu yaraguteretaga akakubwira ati nzagutuza ku kwezi ntabwo ndamenya neza umubare w'abatuyeyo ntabwo ndanamenya koko bagezeyo batuye ariko ni ibintu bitapfa kubaho ariko njyewe ubwanjye ndi kumwe n'abakobwa banjye biranezeza njyewe ubwanjye ndi kumwe n'abakobwa banjye ni ibintu bintera kunezerwa njya nibaza abantu baba bari mu bitaro bakuramo inda batarabona umwana na rimwe ndetse nkibaza abantu babayeho bafite abagabo batigeze batwita nkabura n'igitangaza iyo umuntu ari umukobwa rero agashaka umugabo abatekereza avuga ati udutekereza bifite n'utu nzabyara umwana w'umuhungu cyangwa nzabyara umwana w'umukobwa yamaze gutekereza icyo ngicyo ajya kugenda ati se ko ndi igikara nzabyara umwana w'igikara ati se ko ndi inzobe nzabyara umwana w'inzobe ni ibitekerezo bicanga umuntu ibitekerezo aba yibaza nk'umubyeyi kuko ndi gutekereza ko nzabyara umwana ugakora ko ndakumva umwana ari gukina ni ibitekerezo umuntu aba yibaza ntabwo umuntu ashobora gutekereza ko azabyara umwana ufite ubumuga bw'uruhu nkanjye wababyaye nanjye sinabitekerezaga cyo koze ku mwana wa kabiri ubwo narabitekaga ngo ninshobora kuzabyara umwana usanga Nicole cyangwa nubwo simubyare ibintu byarashobokaga kuko baduhuguye batubwira ko ushobora kumubyara cyangwa ntumubyare rero nanjye abana banjye bantera imbaraga zo kuba nafatisha amazi y'inyanja mu biganza iyo ngiye gucika intege iyo ngiye gusubira inyuma nkatekereza ku bana banjye numva nongeye gusubizwamo intege numva nongeye gusubizwamo ingufu ni ibintu bishimishije cyane muri kubona ko Nicole na Nikita batembeye bishimye ntabwo byabura kubashimisha twari twasohokeye ku mugezi wo hafi yo mu rugo
uwo mugezi nzababwira izina ryawo nimushaka kurimenya nzaribabwira muzavuga ati uwo mugezi witwa gukina natwe tuzabisohokereho wenda wasanga namwe muzaza kuzobokeraho muzambwire rero mubarangire murakoze cyane ndabakunda.